Ndabasuhuje mwese bakunzi ba Mama Christine. Amahoro y'Imana abane namwe mwese abankurikiye kuri Mama Christine TV. Yambi yambi abamaze iminsi bankurikira abakunzi banjye yambi rwose. Nawe niba ari bwo bwa mbere uje kuri Mama Christine TV, yambi subscribe uyikore, share ndetse na comment. Bakunzi banjye rero mama mwaransabye ibintu byinshi bitandukanye, imiti itandukanye, ibijyanye n'ubwiza, ahavugirwa ibintu bitandukanye ariko biri ku buzima bw'umuntu kugira ngo ube mu buzima bwawe uri muzima kandi wa Imana n'ubundi nanjye ndi mama pasteur amahoro y'Imana be kuri mwebwe. Kantangire mvuga ngo Merry Christmas, Noheli nziza cyane ku bankurikiye, umwaka mushya muhire uzababere mu mwaka w'ubutatu, Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, nk'uko ari 2023. Ubwo butatu rero buzabane nawe, buzakugeze ku byo utarageraho kandi buzagukize buri burwayi bwose, mbese uzabura intashyikirwa. Amahoro y'Imana be kuri mwebwe. Rero nk'uko abakunzi banjye babansabye ibintu bitandukanye, uyu munsi ntabwo mvuze kubwiza, ngiye kuvuga ku burwayi, uburwayi bita amibe. Amibe ni indwara igufata ikajya irya, niba navuga inyama zo mu nda yo hasi ni kuriya, ikaguhekenya ukumva neza ibintu biracitse. Rimwe na rimwe bamwe barayifatwa bakaba bakorana popu y'amaraso cyangwa indi ijya kumera nk'ibimwira, baba baribwa cyane mu nda yo hasi, bashobora kuyihereza umuti wenda bikoroherwa cyangwa bikagira gute, ariko nkuzaniye umuti w'amibe ukoreraho kibunywa, ukikurya ugahita ukubita ikiyiko kimwe cyawo, bihita igenda neza ikihisha ikabura. Rero bakunzi banjye bambwiye ngo amibe itumereye nabi mama pasteri, yego ni wowe uyu munsi nibutse kugira ngo nawe ubeho ubuzima bw'amahoro. Iyi rero yica amibe igapfa ikarimbuka ikagenda ntikagaruke ku buzima bwawe, ntabwo iyiryamishira yica ikavaho, kandi uyirwaye ihita igenda ako kanya, kigufasha ukanywa gihita kirekura kirukanka kirahunga ngo kidapfa, ukunywa ikindi gihugu kiriruka, muri make hagati y'ikiyiko ku biyiko bitatu cyangwa se wenda icyumweru iba yahwereye yapfuye itakongera guhaguruka mu buzima bwawe. Abantu benshi barwaye amibe ntibashobora kurya amavuta, ntibarya udufiriti, ntibarya ibikaranze, ntibanywa ibintu biryohereye, kuko iyo iyigezeho ihita yongera ikazuka, ikaza ikabarya cyangwa igakora ikintu igakora ibintu binini muri bo. Rero ni wowe uyu munsi ugezweho kugira ngo ukire amibe yawe. Nta kindi rero kidasanzwe ni uyu muti nakuzaniye, uyu ni umuti nkuzaniye ugukiza amibe. Ndagira ngo sinzi ko kamera irarebamo. Ni umuti w'ifu, ufata ikiyiko ukanywa, amibe ikicurika ukongera ukanywa ikindi nk'ejo, ukanywa ikindi nk'ejo bundi, amibe iba itakiri ku buzima bwawe, iba yagiye rwose, ntibikiyongeye kugaruka kuri wowe. Rero niba amibe yari kuzengereje, ikusereje, kubujije amahoro, nta kantu ushyira mu nda, nta kihora uryamye uribwa, ari imibwa irariba kurusha ukuntu abamama baribwa muri regre, amibe ni mbi, ntitinya umugabo, ntitinya umugore, ntitinya umwana. Iyo yakwatatse iba yakwatatse, upfa kuba wamaze kumenya ko ari amibe. Niba rero ufite amibe, koresha uyu muti, ni wo wabigenewe kwica icyo kiyoka cyangwa se ubwo burwayi bukava muri wowe, ukabaho ubuzima buzima kandi bw'amahoro. Niba urwaye amibe, urebe kuri iyo namba iri kuri ekara, hanyuma usange ni inboxi, urangize umwaka nta utaryamye, abandi batari kurya inyama, utaryaho, batarya amavuta, utaryaho, haguruka rwose winywera umuti amibe uyicurike, nawe uyice, iyi ngiyi yica amibe ntinayicurika, nawe iminsi mikuru yirangize uri free, urya ubyina unezerewe, mbese uri amahoro. Rero koresha kano kantu kugira ngo koresha uyu muti kugira ngo
amibe ibe ikuvuyeho. Ikiyiko kimwe nk'abantu bayirwaye bo ikigufata ikurekura yiruka neza, mbese gusaba imbabazi ati mbabarira sinari nzi ko iwawe bimeze bityo. Ngaho rero ikoreshereza umuti wa mibe ube muzima. 2022 uyambukura amahoro, 2023 uyitangirana ubutware n'ubuzima buzima muri Kristo cyangwa mu myizerere yawe, uri amahoro wikunda, icyo ukora cyose kibe kiri ame. Mahoro y'Imana babeho, kandi umwaka uzababere mwiza birushije ibyo mwigeze mubona mu yindi myaka. Ibibi bizabahunge bibatinye. Mahoro y'Imana abe kuri mwebwe, ubuzima buzima. Ndabakunda cyane, naho utaha.